Gmail cyangwa Google Email ni urubuga rutanga serivisi zijyanye no kohereza no kwakira ubutumwa bwa email kuri internet. Gmail kimwe n'izindi mbuga zo kohereza no kwakira ubutumwa, ushobora kwandika, kohereza ubutumwa. Gmail iguha n'ubushobozi bwo gukora igitabo cya adresi ku buryo ububitsa amazina y'abakwandikira, nabo wandikira mu buryo bunoze kandi bwizewe. Kugira ngo ubone serivisi za Gmail, hakenerwa kugira konti ya Google. Ubu buryo ni nabwo Google yifashisha mu kwandika abayigana. Iyo wiyandikishije muri Google, uba ushobora kugera ku zindi serivisi zitangwa na Google byoroshye. Aha twavuga nka YouTube, Google Doc cyangwa Google Calendar n'izindi serivisi Google itanga. Kwiyandikisha kugira ngo ubone konti ya Google ni ubuntu kandi biroroshye. Turabireba mu masomo akurikiraho.